Inshuti zanjye, reka mugubwe neza abadukurikiye muri hirya no hino ku isi, muri mu bihugu bitandukanye birumvikana. Hanyuma natwe murabona turi i Kigali, niyo mpamvu dukoresha Ikinyarwanda, turi mu Rwanda. Njye Ndikuzo Emi. Hanyuma wasanga uri buze kwibaza icyo tugiye kuganira muri uyu mwanya. Sindi njyenyine, nk'uko ubona hafi yanjye hari abantu babiri basa. Okay, nanjye turajya gusa. Hanyuma biciye muri njye muri uyu mwanya. Murakoze kunyikiriza, Imana ibahe umugisha. Halo. Halo. Wikondese? Linda Muhirwe. Ni? Linda Muhirwe. Yitwa Muhigwa. Muhirwe Linda. Yitwa Linda Muhirwa. Wowe witwa ndese? Mutoni Linka. Mutoni Linka. Okay, abakobwa beza b'Imana turi kumwe muri uyu mwanya, ko mwambaye neza se? Merci. Urama 100. Yego. Hanyuma ndi kumwe n'abakobwa bambaye neza muri uyu mwanya turimo tuganira, ariko bari ibintu byinshi nshaka kubabaza kandi by'umumaro. Hari umumama w'umuririmbyi bita Umucyo Wera Jessica, wamuzi? Ndamuzi. Yitwa? Jessica Mucowera. Jessica Muco Wera. Akora iki? Ni umuririmbyi. Umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana, umuririmbyi. Wowe muzi iki? Umuramyi. Umuramyi. Wigeze wumva ari kuramya se? Ego cane. Wasubiramo gato kantu wigeze gukora kumva akagukoza ahantu? Nkuzaniye amashimwe, ndabihamya kuri Imana, ibyo ukora byose Mana birabyemeza. Wow. Okay, njye ntabwo nzi kuririmba, urumva ndimo ndagerageza, ariko mfite amahirwe kuba Jessica tuziranye, umuririmbyi mwiza, ndetse nanjye azamfasha, azantoza. Hanyuma wamumenye ryari? Namumenye 2018. 2018. Okay, umwaka ushize dukuyeho umwe. Okay, wowe? 2018. 2018. Okay, mudufashe. 2018 antuka. Ese ubundi ko mbona musa, ndabitaruye, ubundi ko mbona musa, comment ça va? Turi impanga. Cyane, turi impanga. Nkeneye kumenya gakuru na gato. Gakuru ni njye? Njyewe. Gato? Ni jewe. Okay, umeze neza cyane. Hanyuma uyu mumama, mu bikorwa bye, usibye no kuba mwaramumenye 2018, ese wamumenye nk'umuntu usabana se, wifata basi, wifunga, mbere yuko twinjira mu buhanga bwe? Jewe uburyo namumenye, ni umumama atuje, asenga cyane, agira n'inama abantu. Ibintu muziho nk'ubuhanga ni ibiki? Jewe icyo muziho, azi kwigisha kuririmba cyane, kuko nanjye aho ngeze yanyigishije byinshi cyane. Ego, Jessica ni umuramyi kandi atoza kuririmba, kandi aritanga mu murimo w'Imana, arazinduka pe. Ni umuhanga, ni uburyo atwara ijwi n'uburyo yandika indirimbo. Ego. Hari ikintu wamwigiyeho wumva wavuga uti: "Ndamushimira iki kintu", hanyuma noneho abadukurikiye bakavuga bati: "Koko"? Jewe yanyigishije kuririmba cyane cyane, kandi yatumye nkunda umurimo w'Imana cyane birushijeho, kuko yazindukaga cyane kurusha twebwe turi abajene, kandi yari afite abana bato cyane. Ni ukuvuga ngo ndabimushimira cyane, kandi Imana imuhe umugisha. Ndamushimira kuko aho ngeze kuririmba nabimukesha. Shimwa, himbazwa, amamara, ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa, ariko nanjye nziga kuririmba. Ya, kirahari cyane. Jessica ni umuntu yitanga cyane cyane. Yari afite, ndibuka yari afite abana bato, akana gato cyane, ariko kuzinduka twese yaradutanga, yatubwira inama. Ikindi naco, azi kwigisha kuririmba cyane, naho ngeze pe nyine ndamushimira. Nshuti zanjye, abadukurikiye muri hirya no hino, abo tubana umunsi ku munsi, mu biganiro bitandukanye, cyane cyane mu ndirimbo za Jessica tugiye kujya dukurikira turi benshi, reka tumushimire by'umwihariko n'umuryango we bamushyigikira umunsi ku munsi tudahari, kugira ngo bagure ubwami bw'Imana. Reka nkubwire nti nugera kuri channel Jessica Mucyo Wera, ukore subscribe, like, share ndetse na comment. Ni ngombwa kugira ngo ibyo tubagezaho umunsi ku munsi, nk'indirimbo Imana ishishije muri twe cyangwa se muri we, ndetse n'ubutumwa bwinshi Imana inyuza muri we, bubashe kugirira benshi umumaro. Imana Data ibaha umugisha. Warakoze cyane Jessica, ndagukunda cyane. Amina. Jessica, ndagushimira cyane, ndagukunda. Wow.